Nafashwe nkurikiranyweho amafaranga yoherejwe kuri telefone. Aya nari intwaye ambulance. Yanyohereje 100,000 bwa mbere, nyuma arongera yohereje 31,000. Ubu bantu babaga bazi ko ayo mafaranga bayoherereje umupolisi kandi ntari umupolisi. Uriya mugabo ngiye yarambwiye ati turabona impanuka yawe idakaze cyane, tubibaye byiza wakurikirana n'umurwayi kwa muganga aho tugiye kujya, noneho wenda bakazagusubiza ibyangombwa byawe mubashije kumvikana. Yarampamagaye arambwiye ati ngende upeje wagupimiye ya mpanuka yawe, ati bibaye byiza ndabona impanuka yawe idakaze wanshakira nk'50,000, noneho 50,000 nkagusubiza ibyangombwa byawe ukigira mu kazi. Ujye kurangara bwo nararangaye kuko nanjye ntabwo ibyangombwa nagiye ngo mbikurikirane mu cyicaro cya polisi nk'uko byari bikwiye. Nafatanywe ibicuruzwa bitemewe. Karoliti ayimpera amafaranga 600 giserine. Uriya ni umushoferi wa ambulance. Ahantu habaga impanuka bahamagara ambulance akagenda akajyayo agafata amakuru y'abakoze impanuka, yarangiza agahita abatelefona amaze kugeza umurwayi mu bitaro akita umupolisi. Ariko hari n'ikindi kibazo noneho kigaragara mu baturage ababeshya cy'ubujiji bukomeye kandi bukabije. Agustini Rutaganda. Nafashwe nkurikiranyweho amafaranga yoherejwe kuri telefone. Ni mu bihe bitandukanye, ni nk'abantu nka batatu bari basanzwe bakuzi se bayakoherereje. Ntabwo twari tuziranye. Byagenze gute kwa ngo bayakoherereje? Bo, abo bantu ni abantu bari bakoze amaksida noneho bakanyohereza amafaranga bazi ngo ndaba bazi ko ndi umupolisi ngo mbe nabafasha mu bijyanye n'impanuka bakoze. Ntabwo twari tuziranye. Mbega umwe namusanze aho yakoreye impanuka, nubwo buryo nabonye nimero ze. Wamusanze uri n'amaguru cyangwa wari utwaye ambulance? Oya, nari ntwaye ambulance. Uhageze mbangeze twaraganiriye, polisi yari itaraza, noneho musaba nimero ze nawe muhizange, ariko ntabwo arizo yoherejeho amafaranga, yohereje ku yindi nimero itari iyanjye itanditse kuri jye. Wamusabye nimero ze kugira ngo umufashe iki? Bo, namusabye nimero kwa kundi nyine umuntu asaba undi nimero, nawe kuko yashaka nimero yanjye ngo aze kumenya aho umwana yari yagonze agiye, noneho nyuma ariko haza kubaho ubwo buryo bwo kumwaka amafaranga no kuyohereza kuri iyo nimero yiwe. Wowe wayamwatse? Iwe twaravuganye amafaranga, noneho yemera kuyohereza amafaranga arayohereza. Tugire neza uburyo mwavuganyemo bigeraho ajya kukoherereza. Twavuganye ko we yari arimo mbega yari ategereje ko polisi iza kumufasha mu gupima impanuka, noneho njyewe mvuga ko mubwira ko abapolisi bashobora kumufasha, noneho nyuma nza kumuhamagara mubwira ko namufasha, noneho kugira ngo bamusubize ibyangombwa bye, noneho yemera kunyoherereza ayo mafaranga. Yanyohereje 100,000 bwa mbere, nyuma arongera yohereje 31,000. Yamusubije se? Oya, ntabwo nayamushubije. Kubera iki? Kandi wumva ko nta gahunda mwari mufitanye? Bo, ubu mu by'ukuri ikintu kimbesheje hano ndi umunyacyaha, ndemera n'icyaha, ndasaba imbabazi kuko icyaha ndacyemera. Ikihe cyaha? Icyaha cy'uko nafashe ibitari ibyanjye by'ayo mafaranga atari ayanjye, noneho ndasaba imbabazi ubwo nahemukiye, ngasaba imbabazi Abanyarwanda bose muri rusange, ndetse nkaba mvuga ko nabo
basaba amafaranga nana yabasubiza tugiye ngo nabantu batandukanye mu bihe bitandukanye nibangahe ni nk'abantu batatu wabitangiye ryari wabitekereje utubwo mbo bimaze byano bimaze nk'amezi nk'atatu wabitekereje utubwo sinzi ukuntu byaje nange ubwo ni Satani iba yateye umuntu muri abo bantu batatu kugeza ufatwa bari bamaze kohereza ngahe yateranye mbo ni nk'ibihumbi nk'ijana na mirongo inani ijana na mirongo itandatu nyuma yaho se ntabo mwakomeje kuvugana kugira ngo mutsure umubano ube wanabasura ubwo ndavuga mbere yuko ufatwa oya ntawe twigeze tuvugana keretse aba ngaba turi kumwe nibo nasabye imbabazi ndababwirana rwose mbasabye imbabazi ndasaba n'abanyarwanda bose imbabazi kuko narahemutse ndetse muri rusange nkemera ko icyaha nakoze ndacyemera ndetse ngasaba na polisi y'igihugu imbabazi kuko nayikoreye ibintu bitari byo karagambira se hashka polisi se ni iki wayikoreye kibi uyisabira imbabazi nuko ubu bantu babaga bazi ko amafaranga bayoherereje umupolisi kandi ntari umupolisi bo ndicuza ko nahemutse nicuza ko nakoze icyaha kandi hari insanzwe mbikora kandi nicuza ko nakoze nerekanye isura mbi mu muryango nyarwanda kandi bitari ngombwa nkaba nasabaga ko bambabarira kuko icyo cyasi nzacyongera ndetse nkaba nagira inama n'abakora nk'ibyo nakoze ko babireka ndetse n'abahamagarwa bavuga ko wenda bashaka gutanga amafaranga ngo babe bafashwa mu nzego kandi bitari byo bajya baca mu nzira iri nyayo bagakorerwa serivisi nziza nk'uko bikwiriye nitwa Augustin Rutaganda yewe nitwa Masengesho Ephraim nitwa Masengesho Ephraim utuye hehe nuye mu karere ka Kamonyi uriya mugabo se ko mwabonanye gute mwamenyanye mu ra mugabo ngiye nari nakoze impanuka kuri 15 hano kuri 12 nagongiye umunyamaguru none uri umumotari nari ntwaye moto ndi umumotari noneho ngiye narebye impanuka makoreye nsanga ngewe ntaza kubasha kuba nafata umuriya murwayi ngo mujyane kwa muganga mbyifashemo ndareka leta ari iza kubikurikirana duhamagara polisi iza kudupimira ubwo abapolisi ba mbere babanje kwagira n'ikimoto haza iriya ambulance ije gutwara umurwayi aba mbere babanyatse ibyangombwa ndabibaha noneho haza ikindi kimoto nicyo cyasigayeho ngaho bahita bagira cya byangombwa byanjye noneho baragira baradupimira bamaze kudupimira uriya mugabo ngiye yarambwiye ati turabona impanuka yawe idakaze cyane tubibaye byiza wakurikirana n'umurwayi kwa muganga aho tugiye kujya noneho wenda bakazagusubiza ibyangombwa byawe mubashije kumvikana ndamubwira se nahamenya gute arambwiye ati wewe fata nimero zanjye noneho ngiye uze kumbaza ahantu aherereye noneho inimero zanjye ize ndazifata mpita mubipayita abo n'izanjye noneho bahamagaye ku bitaro bya mbere bambwiye ati umuntu ntago wari bumuzana aho ngaho bahita bamujyana ku bitaro by'i Masaka ngiye navuye aho ngaho amaze kumenya ko umurwayi bamujyanye ku bitaro by'i Masaka ntago nongeye kumuhamagara nahise nigendera mba ndataye bigeze nimugoroba nko mu masaha 10 yarampamagaye arambwiye ati ngiye ndopeje wagupimiye ya mpanuka yawe bibaye byiza ndabona impanuka yawe idakaze wanshakira nk'ibihumbi 50 none ibihumbi 50 nkagusubiza ibyangombwa byawe ukigira mu kazi nawe ati ngiye ibihumbi 50 ntago nabibona ndetse wabona ngahe nawe ati ngiye amafaranga mfite ndi ibihumbi 15 byonyine ndi baze nshakira n'ibihumbi 30 ibihumbi 30 ndavuga ati ngiyewe ibihumbi 30 ntabyo mfite ndetse ibyo bihumbi 15 nta n'ukuntu babigira by'ibihumbi 20 nawe ati ngiye kugenda nguze ndebe ko hari nabona ibyo bitanu nimbibona ndaza kuguhamagara nkubwire umutima uragomeza urankomangara bavuga ati n'umuntu nyamara amafaranga yanjye ashobora kuba ashaka kuyarya ngezeho na telefone nyifungaho iminota mikeya cyane ndongera ndayifungura nyifunguye arongera arampamagara arambwira se ko wacecetse bimeze gute ndamubwira se ntaceceka ko ngiye amafaranga nayabuze uragira ngo mbigenze gute tiharya ngo bamwe gufite ibihumbi 15 bavuga ati ngiye n'ibyo mfite byonyine ngo ntacyo nabyo bizane mpfe kugufasha ni uko ngo umuntu ubwire yabafashije mutanemera ndavuga ati ntabwo twabura kwemera mwadufashije ntambwe ati noneho wowe ngende hano kwa Kabuga ngwino nugera ku murenge wa Muhima uhita umpamagara umbwire ngo urahageze ndaza mpita ntega moto ndagenda mageze ku murenge wa Muhima ndamuhamagara ndavuga ati ndahageze arambaza urahageze ndavuga ati ndahageze arambaza se amafaranga
turibuze kwererekanya gute ko n'ubundi muntu kibita cyemewe ndamubaza nti ntago mbizi ubwo ngubwo niwe uri umbwira ukuntu tubigenze arambwira ati amafaranga yanyoreze kuri no nimero ngo wamagayeho iri ku mazina ya naye arayambwira ndebye nsanga koko niyo fata ya amafaranga yashyira kuri telefone yanjye ndayamwoherereza ndamuhamagara ngo ati amafaranga amaze kuyakoherereza nawe arambaza koko umaze kuyakira nawe ati ndayashyizeho Tino no ngende hano ndi hano kumima kwa kabuga we genda wagare kuri station ya SP nyabugogo dukunda kunweraho ngiwe ndaje wagaraga na hirya gatoya ndaje ngiye gusoka n'ikimoto mite ngo ibyangombwa byawe bikomereze ndagenda ndahagarara maze kwagara hacimo nk'iminota nka veni imvura akavura gatangira kujojo abaramamagaya arambira ati rero ndabona imvura iri kugwarika imvura icogore noneho nze ngushubize ibyangombwa wibigendere nta kibazo Nawa tumungu muna kibazo ndasanga n'uyu munota ari kumbesha kuva ari kumbwira iby'ukuri nanye mbona ko imvura iri kugwa ndategereza umuntu ndategereza wa parongera ramamagara mu kandi kayo bati bawihanganya imvura icogore gato ngiwe ndaje nguhe ibyangombwa byawe ndagomeza amagara aho ndategereza maze gutegereza mbona none haratinze ndavuga se ko ndamasa ari kunciriraho kandi mutanye na itaye nyamirambo na yita nacana n'amatara yamenaguritse ubwo ngubwo ndaza gutaha gute ndongera ndamuhamagara Mama gambwe tihangane gato yandaje. Yari maze kugira nk'umasa 12 n'igice. Maze kwa gambwe tihangane gato yandaje ndongera ndategerezaho gake mu kandi kandi ndongera ndamubwira se bimeze gute kutambwira arambwira ati noneho ndabona bwije wita hatuzavuganije. Nimwe se kuki tabimbwiye kare hose mbe nigende byibura. Telefone ahita yikupa. Amaze kwikupa nongeye kwihamagara nsanga ntayiriho. Sanze nayiriho ndabatunga ubu ni umutubuzi byanze bikunze amafaranga yanjye yaratwaye ngiyewe mitamo amagara kuri MTN yaba ati ngiyewe amafaranga yanjye nyeye kuyoherereza umuntu nyeyebereza ku nimero y'undi muntu barambaza ati ina amafaranga 15,250 titurayabona ko agiye ku mazina yanjye naya nsanga ni yaya ndi koko yambwiye barambwira ati ariko ambaze ngo kuyohereza nayo ngo ibihumbi 15,300 Tubwo ngubwo nta kindi kintu mwamfasha barambwira ati ikintu twagufasha nuko twafata ino nimero ye tukayifunga akazongera kuyikoresha bagushubije amafaranga yawe barambwira ati nimbe impamye ku murongo umukozi wa MTN rezo zihita zicika mba mvuyeho ahita anyoreza meshaje arambwira ati rezo zari zicitse ariko ndabona ya nimero nari maze kuyifunga sinzi niba ari ikindi kibazo mwari mufite mwakongera mukaduhamagara mukatubaza ndavuga ati ngiyewe nta kindi kibazo nari mfite ubwo ngubwo ntaho ubwo ngubwo sanswe yo habaye bimanuka niyo yishura muri ubwo buryo kugira ngo muhabwe ibyangombwa wabikoze mu rugo ibyo ngibyo ntabyo nari nsanzwe nzi kuko uri yangera amagara ambwira ati ngiye ndopeje wagupimiye impanuka ndabona impanuka yawe idakaze cyane wowe wancakira ibyo bihumbi nkaguha amafaranga wancakira ibyo bihumbi nkagusubiza ibyangombwa byawe ukigira mu kazi ndavuga ati bwaro ubundi byangombwa babibaha gute nimba warumvise wakoze impanuka ibyangombwa byawe byafashwe na polisi si kuri polisi baguhamagaye wumvaga ayo mafaranga uyahaye nde wumvaga ibyangombwa byawe ari bubiguhe gute biri bugende gute utabanje kujya ku cyicaro cya polisi gishinzwe ibyo mu muhanda si kuri polisi koko bari bampamagaye ariko njyewe kuko yiyitaga OPG wampima impanuka numvishe kariwe ariko n'ubundi mu busanzwe nkaba nzi neza ko ibyangombwa bitajya biva muri polisi gutyo ahubwo bisaba niba wagonze umuntu wenda akaba yapfiriye aho ngaho bashobora gufunga amezi atandatu cyangwa se iwabo umuntu atapfiriye aho ngaho ibyangombwa byawe bakabijyana ku rukiko akaba ariwe uzakora ibyangombwa byawe wumva ko atari ruswa se ugiye gutanga kuba ugiye gutanga amafaranga kandi ibyangombwa byawe utari bubikore kuri polisi nk'uko byubahirijwe n'amategeko ibyo ngibyo birumvikana wenda wasanga ariko niko bishobora kuba byabarwa ariko ngiyewe ntago numvaga ko ari ruswa bitewe n'uko wari wampamagaye ariwe wari wambwiye ngo niwe wampimiye impanuka yanjye ngarabona bitagoranye cyane yaba insubiza nayikoze maze kubona ko amaze kunyiba nta hantu nigeze ntanga ikigo usibye kuba naramagaye kuri MTN niwe nabibwiye gusa mbabwira ko amafaranga yanjye yibereje ku nimero y'undi muntu nta ushyigikiye ibyo uriya yakoze ariko si wowe ku bwawe urumva nta ruhare rw'uburangare cyangwa ubujye kurangara bwo nararangaye kuko nanjye ntabwo ibyangombwa nagiye ngo mbikurikirane mu cyicaro cya polisi nk'uko byari bikwiye kurangara nanjye nararangaye kuko byatumye n'amafaranga yanjye yatwara kandi ari nayo yonyine nari mfite byanatumye n'uwo munsi ndara ntanariye ndemera ndayamu
Icyo nicuza nuko nangiye igihe kiri ngombwa mbaye ngombwa ko nakoze impanuka nk'iyi. Nakoze impanuka nk'iyi. Nzanye ntegereza ibyangombwa mbikure muri leta. Kuko ibyanze bikunze leta irahari kandi niho biba byagiye nina yabiduhaye. Icyo nicuza akora uri icuza iki kosa wakoze kugawe umva nyiri. Ikosa nakoze nuko namwohereje amafaranga ntabashije kumenya uwo nyoherereje uwo ari we. Nitwa Manira Fasha Niseti. Manira Fasha Jafet. Aniseti. Aniseti. Ndi hano ku kibazo cy'impanuka nakoze nayikoreye ahita kiruho nari ntwaye imodoka maze kuyikora umwana azayikubita mu modoka ndahagarara nsanga ari imbere mu ipine ndamutera mushyira ku ruhande nimara kumushyira ku ruhande mpamagara polisi na ambulance bose baraza dukora ibyagomba gukorwa mu tumaze gusoza gupima dushoje mbona nimero irampamagaye 0788 375 184 imbwira ko ntayizi ntamuzi ariko anzi yarare ahabereye impanuka ko nakomeza gukomeza gukurikirana uwo murwayi nkita ku buzima bwe uwo munsi yakomeje kujya mpamagara ambwira uti ibigomba gukorwa nyuma yaho ku munsi ukurikiye ku itariki 9 yampamagaye ambwira ngo nohereze amafaranga yo gufasha mu murwayi bihumbijana yohereza kuri iyi nimero nyuma y'inkisaha imwe arongera amwe ngo nohereze ayandi ngo ayandi yabaye makeya nyimara kumuha amafaranga yaherekeye aho ngaho namuhamagara nkumva telefone ntiriho hashize yambwira ko nyohereza kuri iyo nimero uwo nguri gukurikirana umurwayi akurikirana umurwayi yumvaga amubereye umurwaza se we kuko yambwiraga ko yari ari aho impanuka yabereye yambwira ko ari mu muryango we wa noneho mbonye bibe imimero itariho nahise njya kuri polisi kubwira polisi ikibazo nahuye nacyo polisi ndanayishimira cyane yakigize icyayo iracyakira mbabwira ko byagenze arambwira ngo ningende barayikomeza gukurikirana icyo kibazo ntabwo basibye ijoro n'amanywa bakomezaga bambaza amakuru bambaza aho bigeze ubw'amahirwe ejo barambwira ngo uwanyibye wantekeye imitwe yabonetse ni muri urwo rwego nageze hano kugira ngo ntange ubwo buhamya none se ushyize mu nyurabwenge yawe urumva utarahubutse gufata amafaranga 100,000 sinzi niba hari n'andi wongeye kumwohereza nk'umurwaza ukayaha umuntu utazi neza yuko afitanye isano n'uwo wakoze impanuka urumva nta buryo waba warahubutsemo mu bumuntu ubutabazi bw'ibanze burakenerwa kandi ko yarambwira ko yari ari ahantu impanuka yabereye yakeka ko ari uwo mu muryango ukeneye gukurikirana ibyo bintu kandi akambwira ko umurwayi nta bwishingizi yari afite ko ari igihe ugomba kubanza gukora ibyo bintu by'ibanze aho rero niho nabintu yamuhaye icyantunguye ni uko amaze kubona amafaranga ahise ahagarika kumpamagara nanjye nitabaza inzego zibishinzwe kugira ngo zidufashe kureba ibyo bintu ubu se ko yafashwe ukaba ari hano nawe ukaba uhari none ntubona yuko wahubutse ni byiza kuko yabonetse amakuru akaboneka kuko icyari kigamijwe ni ukubanza kuramira ubuzima bw'umuntu nubwo yabikoze gutyo ariko icyari gikeneye ni uko ubuzima bw'inkomere buramirwa bugakorwa nubwo we yari afugamije ibindi ariko twegeye na ngamije kuramira ubuzima bw'inkomere ibyo ntabwo ndi kumutekerereza ni ubwa mbere wavuze yuko wagiye kubona ukabona nimero iguhamagaye ntabwo nimero yawe rero wayimuhaye cyangwa yayikuye ntabwo nimero nayimuhaye agiye sinzi aho yayikuye kuko mu makuru nakurikiye bambwiye ko turi gutanga amakuru yakomeje kudukurikirana ugiye gutangira utwibwira utubwire n'impamvu uri hano utubwire n'igihe wafatiwe ngewe nitwa Nyandwi Atanazi impamvu ndi hano nafatanywe ibicuruzwa bitemewe nkaba narafashwe ejo ku itariki ya 21 nibwo nageze hano ibicuruzwa nafatanywe bitemewe harimo amavuta ya mofiti n'amavuta ya jiji ayo mavuta ujye kutubwira uyabona gute kuzi ko bitemewe gucuruza ayo mavuta nyine ya moviti bitemewe hano mu Rwanda ni magendo ntago byemewe ayo mavuta uyakurahe byagenze gute kugira ngo ufatwe ucururizwahe uyinjiza gute ayo mavuta uburyo nayabonyemo nayaguze n'umuntu ayanzaniye mu gikapu yari amavuta mato ya moviti nuko ndayamugurira nibwo nayabonyemo ariko amavuta ya jiji yo nayaranguye nyabugogo
wombaga utayaguze mu buryo bwa magendo mu byukuri ni icyaha naragikoze kandi ndagisabira imbabazi mu izina ryanjye no mu izina rya bagenzi banjye bwite ndasaba imbabazi kandi nabo mbasaba imbabazi kuko bimpaye isomo kandi nabo bibahaye isomo rero mutugiriye imbabazi ndumva ntago twakongera gukora iryo kosa ryo kufata ibintu bya magendo bitemewe ndumva twagenda natwe tukaba bamwe mu bafashe myumvire tugakangura abagenzi bacu kuri ikintu kitemewe yuko atari cyiza tukagerageza kwibashishikariza bitewe n'uko nabiguze kandi nkaba nari mbifite nabikoraga ndabisabira imbabazi kuko nari nabimanitse muri etajeri ugiye gutangira utwibwira utubwira aho wafatiwe no gucuruza amagendo igihe wabitangira nitwa Ayinkame Angelique nafatiwe mu Gitega natangiye gucuruza magendo 2020 mu byukuri natangira kuyicuruza ntago nigeze ngira amahoro kuko nabonye atari na byiza nubwo nabifatanywe ako ndi nari ndi muri gahunda yo kubireka uburyo nge nabibonagamo njya kubona ngo umuntu araje akambwira ngo mfite imari nkamubaza ni iyi akambwira kuko parupe akambwira karorayiti nkafata dukeya ibindi nkamubwira nabijyane nkamubwiraga ko yabikuye he ko kubyinjiza byinjizaga gute ese ubifatira ku giciro kingana gute ukabisubiza ku giciro kingana gute mu byukuri ntabwo njya mubaza habikura ariko igiciro mbifatiraho karorayiti ayimpera amafaranga 600 giserine biterwa n'uko aje nawe n'uko aba yabibonye gusa nyine hari abo njya mbasha kuganira nabo mwabaze se mubikura he hari abambwira ko bamwe muri mwebwe babifata ariyo bongera bakabigarura mu maduka rero nkaba niyo message nashaka kuyitanga kugira ngo wenda tubashe kuba twabikumira tukabasha kumenya niba koko bamwe mu babifata nibo bongera bakabigarura bakabisubiza ku giciro gitoya tubwiye ko nta mahoro wabigiriyemo ni izihe mbogamizi wagiye uhuriramo nazo kuki utayizivuga mu by'ukuri imbogamizi nagiye muhuriramo nazo ni nyinshi nk'ubu nubwo bamfashe ubu nakabaye hari ikindi kintu nandi gutekereza nibyo ngibyo batwaye ntabwo bingarukira nakabaye nararanguyemo nka bodaboda nka arizo n'abancuruzi kandi n'uyu mwanya nawutaye rero niyo mpamvu mpagaze aha ngaha mvuga ko bitazongera sabira imbabazi na bagenzi banjye basigaye aho twari turi kandi nabo babyumvise twavuze ko tutazongera sorry mu byukuri iyo bavuze mu korogo abenshi ntabwo turabisobanukirwa hari igihe baza bakasanga ibintu biramanitse bakavuga ibi ntago byemewe ahubwo icyiza ngiye kintu nakwisabira nka polisi y'u Rwanda n'abandi babishinzwe ibyaha byiza ni uko bakwafisha nk'amavuta y'abayeme kuko amavuta ugiye kureba usanga amavuta ari ubwoko bwinshi hari ibyo ncuruza nzi ko byemewe afande hano mumaze kutwereka abantu bagiye batandukanye ariko cyane cyane harimo uwiyitaga umupolisi akatwara amafaranga y'abandi bantu icyo kibazo murakivugaye turakivuga kuko ntabwo tuzi igihe abanyabyaha bazareka kwiyitirira inzego ariko icyo twabasezeranye ni uko igihe cyose bazaziyitirira bagakora ibyaha bakafatirwamo bazahana kandi nabo tuzamenya tuzabakurikirana tubafate uriya ni umushoferi wa ambulance imbangukiragutabara
ahantu habaga impanuka bahamagara ambulance akagenda akajyayo agafata amakuru y'abakoze impanuka yarangiza agahita batelefona amaze kugeza umurwayi mu bitaro akita umupolisi agatangira agashakisha uburyo abarya amafaranga ababeshya yuko azabafasha ubu tumufashe amaze guhabwa ibihumbi bigera muri 200 ariko hari n'ikindi kibazo noneho kigaragara mu baturage ababeshya cyubujije bukomeye kandi bukabije umuntu kuguhamagara gusa ati umurwayi wagonze ararembye ohereza amafaranga ukamuhereza ibihumbi 100 undi ukamubwira uti nyamuneka uzaze duhure irampanuka yawe ndayireba ku buryo nzayipima neza tubyumvikaneho mugahura atunsange ku biro mugahurira ahantu gusa yita umupolisi utareba yuko mu byukuri uwo muntu ari n'umupolisi ntakwereka ibiro bye ntakwakire mu birongo rw'intebe wicare muvugane akore idosiye ayikwereke unabisinyire nibyo ukoze kiragaragaza ubujiji uriya muntu rero witaga OPG yuko ashinzwe gupima impanuka ntabwo ari byo rwose kuko yiteye ibibazo njye namushyira muri kategori y'abantu bihe imirimo bazazira bihe inshingano zitari zabo bazazira bazabazwa kubera yuko bitiriye icyo batari cyo ubutumwa kuri abo bantu rero nuko umuntu akwiye gukora icyo ashinzwe gukora utaba ufite akazi ukagashaka cyangwa ukagahanga uburyo bwose uburyo ibyo bikorwa burazwe icya kabiri nuko buri kintu cyose kigira uko gikorwa police ishami rishinzwe umutekano mu muhanda niryo rishinzwe gupima impanuka iyo umuntu aguhamagaye akita umupolisi nyamuneka yuko ashaka kugira ngo gufashe mu mpanuka yabaye ugende ujye hakorera urebe ko ari umupolisi yambaye impuzankano imuranga agukoresha n'inyandiko yabugenewe ukareba ko hari n'abapolisi nyine ariko ukwiye gukenga ukavuga uti ariko uyu muntu si igisambo abaturage rero ntibabyumve ariko turagira ngo tubwire aba bantu rwose biha inshingano zitari zabo ko bazakomeza kubizira hariho abantu bitirira cyangwa se bakambara n'umwenda wa polisi noneho bagahamagaza abandi bantu nimero zitari za polisi kandi nimero za polisi zirahari n'abaturage bagiye baziza kenshi na kenshi noneho ni igihe kimwe asaba abaturage ni iyihe nimero bashobora kuba bahamagara mu gihe nk'icyo bahuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo n'abatekamutwe nk'abo ngaho nimero turazitanga cyane biturukaho umuntu ari nacyo ngira ngo tuzayikorera ubukangurambaga ubundi polisi uburyo yitwabaza inomero mu buryo bwihuta irazwi ni 112 hari n'izindi telefoni twagiye dutanga hirya no hino ariko noneho turasaba umuturage kumenya nomero ya polisi imwegereye ubukangurambaga nabwo tuzabukora kuko twarabibonye yuko umuntu aba ari Rusizi yagira ikibazo agahamagara umupolisi w'i Kigali aho akwiye guhita ahamagara polisi imwegereye ya Rusizi umuntu ari Rubavu agahamagara Musanze aho akwiye guhamagara polisi iri Rubavu ibyo rero nabyo tuzabivuga ariko mu buryo bwihuse icya mbere dusaba abaturage nyamuneka niba bamenye nomero za polisi ibegereye sitasiyo initiri kuri iri ku karere cyangwa se ku rwego rw'intara ariko ibyo byose niba batabizi batanga amakuru ku 112 ibyo babyumva ariko turabahatira yuko bamenye nomero za polisi ibegereye kugira ngo ibe yanatabara ku buryo bwihuse mumaze no kutwereka abandi bantu nabo bari gucuruza magendo ni kenshi na kenshi muhora mushishikariza abaturage kutabikora ariko bamwe baravuga ati hari amavuta rimwe na rimwe ducuruza tutazi ko aya amavuta atemewe ati turasaba polisi kugira ngo banerekane amavuta yemewe gucuruzwa n'atemewe gucuruzwa akako si akazi gakomeye ubundi polisi ntabwo ishinzwe kwerekana amavuta yemewe gucuruza natemerewe gucuruza kubera yuko ibyo bifite inzego zibishinzwe ndabyibuka neza yuko RBC minisante byigeze gushyira hanze urutonde rw'amavuta yemewe gucuruzwa natemewe aya iyo bita mukorogo ntabwo arimo urwo rutonde rero rurahari rwaragaragajwe rurahari ariko nta nubwo bazatega yuko umupolisi azajya agenda ajya aho bacururiza yerekana afite urwo rutonde umunsi umupolisi yahaje azaje nyine neza kugufata nyine mu tubahirije ubucuruzi bitemewe ndagira ngo uremvuga iki icya mbere bakwiye kwirinda ni magendo mbere y'uko bacuruza n'ibitemewe magendo kuko abantu bose tubonye hano 20
hafashwe na benshi hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo na Kicukiro na Nyarugenge abantu bagera muri 50 mu gihe guhose hafashwe abandi mu turere twose tundi dusigaye uko ari 27 nabo bafashwe icya mbere abaturage bose nibareke gukora magendo gucuruza ibintu bya magendo kuko magendo imunga ubukungu bw'igihugu icyo ni kimwe icya kabiri babihomberamo icya gatatu baracuruza n'ibitemewe bishobora kwangiza uruhu rw'abantu nkiyo mukorogo ayo mavuta yangiza uruhu hari abacuruza amashashi mu byo twafashe harimo n'amashashi muziko amashashi yaciwe muri iki gihugu mu buryo bwemewe n'amategeko ntawe mwe kwacuruza ariko bakarengaho bagashakisha uburyo bayakora magendo bakanyinjiza mu gihugu atemewe no mu buryo butemewe abandi rero twafashe muri abo yumviye n'abacuruza n'andi mavuta yo kwisiga ya za movite binjiza mu gihugu nanone mu buryo bwa magendo abinjiza ibyo bita niba ngo ari ibirungo tayari cyangwa tayari abo bose rero nabo barimo twafashe ubutumwa twatanga nuko abaturage bareka gukora magendo ariko tunabwira yuko iki gikorwa cyo gufata abantu kimaze iminsi kiriho mu gihugu hirya no hino mu turere mu ntara yuko kitazahagarara rwose turasaba yuko babicikaho murakoze aho byerekeza ni ukureba uburyo bazabireka cyangwa bakabikomeza naho twebwe polisi icyo dushinzwe ni buri gihe tuzakomeza tubikurikirane kandi tubafate icyo nicyo twabizeza bashatse rero babireka bakabyihorera murakoze.